Muraho neza abavandimwe nshuti bakundwa ba Joel Gospel Praise TV, ndabasuhuje aho muherereye mu mpande zitandukanye z'isi. Uyu munsi tuje ku munsi wa kane w'urugendo twatangiye rwo gusoza umwaka mu minsi 14 tuganira ku butumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Umunsi wa mbere twarebye Kristo nk'Imana ikomeye twahawe. Umunsi wa kabiri twabonye Kristo nk'uwaje gukiza no gutarura intama zazimiye. Ku munsi wa gatatu twarebye Kristo nk'umucyo waje mu isi. Hanyuma uyu munsi tugiye kureba Kristo nk'umwungeri mwiza. Kuri uno munsi wa kane Kristo Yesu tugiye kumureba nk'umwungeri mwiza twahawe. Bavandimwe, uyu Kristo twamuhawe nk'umucunguzi wacu, nk'umwungeri, nk'umutabazi, umujyanama waje kudukura mu byaha. Reka dusome ijambo ry'Imana dusanga mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana. Turasoma duhereye ku igice cya 10 umurongo wa 11. Hari ijambo rivuga ngo nije mwungeri mwiza apfira intama ze, ariko uragirira ibihembo utari umwungeri bwite kandi n'intama atarize, iyo abonye isega rije asiga intama agahunga, isega rikazifata rikazitatanya. Yesu ashimwe. Umurongo wa 13, kuko ari uw'ibihembo arahunga ntiyite ku ntama. Nije mwungeri mwiza kandi menya izanjye zikamenya. Haleluya. Tugiye kureba Kristo nk'umwungeri mwiza ukunda intama ze, ukunda we yacunguye, ukunda abamwizeye, abamaze kumwakira. Muri uru rugendo turi gusoza umwaka, ndakwinginze muvandimwe ngo Kristo Yesu akubere umwungeri mwiza. Kristo Yesu ni igihamya cy'urukundo rw'Imana. Iyo Yesu avuze ati ndi umwungeri mwiza, ntabwo aba yivuze nk'umuyobozi usanzwe cyangwa umwigisha w'idini. Oya, avuga nk'umwana w'Imana woherejwe n'Imana se kugira ngo yerekane uko Imana imeze, ko ikunda abantu bayo. Kristo Yesu ni ishusho igaragara y'Imana mu isi. Kuba umwungeri mwiza ni kimwe mu bimenyetso bikomeye byerekana umutima w'Imana ku muntu. Yohana igice cya mbere umurongo wa 18 hari ijambo rivuga ngo nta muntu wigeze abona Imana kereka umwana wayo w'ikinege, niwe wayisobanura. Imana ishimwe. Kuri uno munsi nje kubamenyesha Kristo Yesu nk'umwungeri mwiza ukunda intama ze, uziguyaguya, umenya ibyo zikeneye. Niwe woherejwe mu isi kugira ngo abe umwungeri mwiza, ayobore itorero, ayobore abamwizera, ayobore abamwakiriye. Yesu ntiyigeze yigira umwungeri kubwe cyangwa kubw'igitekerezo cye, yaje abitumwe. Imana se niyo yamwohereje nk'umwungeri uza gushaka, akitaho kandi akakiza abazimiye bose. Ibi byari byaravuzwe kera mu byahanuwe. Reka turebe mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli, turebe uko hatubwira. Ezekiyeli 34 umurongo wa 11 tugeza ku murongo wa 12, twumve icyo hatubwira. Ezekiyeli 34 umurongo wa 11 n'uwa 12 haravuga ngo umwami w'Iteka aravuga ati dore jye ubwanjye
ngiye kubaririza intama zanjye nzishake, uko umwungeri ashaka umukumbi we mu gihe ari mu ntama ze zatataniye kure, niko nzashaka intama zanjye nzirokore nzikuye ahantu hose zatataniye mu isi, zatataniye mu munsi w'ikibunda n'umwijima. Bavandimwe, kugira ngo Kristo aze nuko yari yarateguwe kuzaba umwungeri mwiza uzapfira intama ze, uzazitangira, uzazishakashaka, akaza gushaka izazimye, izatataniye, iziri mu byaha, intama zahungiye kure zagiye gushakira ibyishimo mu nzoga, intama zatataniye mu busambanyi. Izo Kristo Yesu yaje kugira ngo azishake, azihindukire umwungeri mwiza wo kuzirinda. Ndakwinginze kugira ngo uhitemo Yesu muri iki gihe turi gusoza umwaka. Niwe mwungeri mwiza ukwiriye kukuyobora, kuyoborwa n'ibiyobyabwenge, kuyoborwa n'irari rya kamere. Umujinya ntukakuganze, wiguma mu mwijima nk'uko twabibonye ku munsi w'ejo. Bavandimwe, dufite umwungeri mwiza, dufite umuyobozi waje gushaka izazimiye zose kugira ngo aziyobore, azishyire ku murongo, azigende imbere, azibanzirize imbere. Muri Kristo Yesu, iyo imvugo y'Imana yarasohoye, Imana ubwayo yaje mu buryo bwa muntu kugira ngo ibe umwungeri. Imana ihabwe icyubahiro. Kristo Yesu, uyu mwana w'Imana, w'intama w'Imana, azi intama ze kandi nazo ubwazo ziramuzi. Yesu avuga cyane ati, ndi umwungeri mwiza, nzi intama zanjye kandi nazo ziramenya. Twabibonye mu ijambo twabanje. Uku kumenya si ukumenya amazina gusa, ni ukumenya ku rwego rw'umwuka, kumenyana ku rwego rw'umwuka. Kristo Yesu azi abo yahisemo ubwe, abo yahishemo ubugingo bwe, azi abamubereye abe, kuko yabaguze igiciro cy'amaraso ye. Niwemerera Kristo akakubera umwungeri mwiza, muri wowe urabuhishwemo amaraso yiwe, urabuhishwemo ubugingo bwe, urabukuwe mu rupfu, urabuhawe ubugingo, urabushyizwe mu mucyo, urabumurikiwe, urabuhawe impano nziza, urabutaruwe, ukuwe kure mu mwijima, ushyizwe mu maboko meza. Muvandimwe, nje kukumenyesha Kristo, muri izi mpera z'umwaka. Kristo Yesu utarura intama, Kristo Yesu utanga ubuzima, Kristo Yesu ukura mu rupfu, Kristo Yesu ubabarira ibyaha, Kristo Yesu uhanagura amarira turira kubw'imibabaro yo mu isi duterwa n'ibyaha ndetse n'ibicu. Ijambo ry'Imana mu rwandiko rwanditswe na Timoteyo rwa kabiri, igice cya kabiri, umurongo wa 18, umurongo wa 19, niho hari ijambo rivuga ngo, dore urufatiro rw'Imana ruracyahagaze kandi rwanditsweho iki kimenyetso ngo, Uwiteka azi abe, Uwiteka azi abantu be. Muvandimwe, nyemerera wakire Kristo, usoze umwaka uri muri Kristo Yesu, umuhindukire intama nziza, akubera umwungeri, akuyobora. Niwe uzagutwara neza. Erega n'izivunitse ngo arazunga, ngo azishyira ku bitugu, ngo akaziguyaguya. Haleluya! Imana ihabwe icyubahiro. Yohana igice cya 10 umurongo wa 3. Reka turebe uko hatubwira. Igice cya 10 umurongo wa 3 haravuga ngo, umurinzi w'irembo aramwugururira
kandi intama zumva ijwi rye. Ahamagara intama ze mu mazina yazo akazahura. Kristo Yesu azi amazina y'abantu be. Birakwiriye ko Kristo akwiriye kumenya izina ryawe. Birakwiriye ko Kristo Yesu umuhindukira intama, ngo yaza gukomanga mu mutima wawe ukumva ijwi rye. Ubu iyo uri mu byaha uba uri kure y'Imana. Umutima wawe niyo yakomanga ntiwabimenya. Ariko nje kukugira inama uyu munsi, wakire Kristo Yesu, usoze umwaka ufite umwungeri mwiza uzakuyobora mu buzima bwawe bwose, akakujyana akakugeza ku marembo y'ijuru. Haleluya, haleluya, haleluya. Ibi bitwereka ko Kristo Yesu ntabwo yita ku bantu muri rusange gusa, ahubwo yita kuri buri muntu ku giti cye. Umwana w'Imana ahamagara intama ze mu mazina, kuko buri yose ifite agaciro kanini imbere ye. Umwami ahabwa icyubahiro. Yesaya 43 umurongo wa mbere haravuga ngo naguhamagaye mu izina ryawe uri uwanjye. Uri umwana w'Imana isumba byose niba waremeye kwakira Kristo Yesu wakubera umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe. Erega nawe urabizi ko nta mahoro ubonera mu byaha, nta mahoro y'abanyabyaha. Niko Yesu avuga. Umwami Yesu aravuga ngo nyingurira, dore mpagaze ku rugi ndakomanga, ngo nunkingurira umutima wawe nkinjira, nzaza dusange tubane ubuziraherezo. Umwami Yesu ayobora intama ze azigiye imbere. Yesu ntiyohereza intama ze mu nzira atazibanjirijemo. Ni ukuvuga ngo we ubwe abanza kunyura mu mubabaro, abanza kunyura mu kwangwa, yabanje kunyura mu rupfu, ndetse aranazuka. Ibyo byose yabitubanjirijemo. Niwe fura y'abapfuye bose, akabifura mu kuzuka, kugira ngo bigaragaze ko ahebuje byose. Niwe mwungeri mwiza yatubanjirije imbere muri byose. Kwitwa umwungeri mwiza bisobanuye ko ayobora intama ze abanje gutanga urugero. Yohana 10:4 agenda imbere yazo nazo zikamukurikira. Izo ntama agenda imbere, iyo amaze kwahura izo zose azijya imbere, intama zikamukurikira kuko zizi ijwi rye. Haleluya, haleluya, haleluya. Iyo wamaze kwakira Kristo, ni ukuvuga ngo uhita umenya n'ijwi rye, uhita umenya n'ijwi ry'umucyo. Iyo riguhamagaye urarisanga, iyo akuje imbere uramukurikira, kuko uba wamaze kumumenya, nawe yamaze kukumva akuzi neza. Kristo Yesu ni umwungeri uyobora intama ze kandi akaziyobora neza. Arazirinda, akazirinda ko zifatwa n'umwanzi. Igice cya 10 umurongo wa 28 muri Yohana haravuga ngo nta muntu n'umwe uzazinyaga mu kuboko kwanjye, zifite mu kuboko ninde wazinkuramo. 28 igice cya 10. Amaze kuvuga ibyo, reka turebe neza. 28 nzi ubugingo buhoraho kandi ntizizarimbuka na hato iteka ryose, kandi ntawe uzazivuvunura mu kuboko kwanjye. Ni ukuvuga ngo intama ze azifite mu kuboko kwe, arazibumbatiye, arazirinda, azirinda umwanzi, kandi nta kintu na kimwe kizigera kizikura mu kuboko kwe. Azazijyana azishyikirize se wamuhaye kuzirinda. Umwungeri mwiza
ntareba umwanzi utera intama. Uyu ni Kristo. Kristo Yesu ahangana n'umwanzi w'ubugingo bwacu ari we Satani, kuko yatsinze icyaha, atsinda urupfu n'ikuzimu ku musaraba. Niyo mpamvu ukwiriye kumwakira kugira ngo aguhanagure, agukureho ibyaha, agushyire mu bugingo, agukure mu rupfu, agushyire mu buzima buzima, aguhindura umwana w'Imana, kubera ko yatsinze Satani kandi yatsinze icyaha. Muri we nta cyaha kirimo. Niyo mpamvu niyo ari muri wowe ibyaha birahunga. Ibi bigaragaza ububasha bwa Kristo nk'umwana w'intama w'Imana isumba byose. Kristo Yesu niwe upfira intama ze kubw'urukundo. Yaje mu isi, arabambwa ku musaraba, aramanikwa, arapfa, apfiriye intama ze zizamwizere. Iki ni cyo kimenyetso gikomeye kiruta ibindi bintu byose. Umwungeri mwiza apfira intama ze. Yesu ntiyapfuye kubera intege ye, yapfuye ku bushake bwe, kubw'urukundo rwo gushaka kwitangira intama za zindi zari zarasiye. Harimo njyewe, harimo wowe, harimo abazagukomokaho n'abo wakomotseho. Kristo Yesu yaje kudupfira kugira ngo duhinduke intama ze. Imana ihabwe icyubahiro. Murongo wa 18 mu gice cya 10 Yohana haravuga ngo ntawubunyaka, ahubwo mbutanga ubushake bwanjye. Shobora kubutanga kandi shobora kubusubirana, kuko iryo ari ryo tegeko nategetswe na Data. Uyu Kristo Yesu atanga ubugingo, niwe utanga ubutware, niwe utanga ubuzima. Urupfu rwa Kristo Yesu ni igikorwa cy'urukundo rw'Imana ku bantu bayo. Uyu Kristo yadupfiriye tukiri abanyabyaha, nk'uko ijambo ry'Imana mu Baroma igice cya 5 umurongo wa 8 habivuga. Yadupfiriye turi abanyabyaha. Umwami Yesu atandukanye n'abungeri b'ibinyoma. Abandi biyita abayobozi, bashobora guhunga igihe ibyago bigeze, ariko Kristo Yesu ntiyigeze ati intama ze. Yagumanye nazo kugeza ku rupfu rwo ku musaraba. Imana ihabwe icyubahiro. Kristo Yesu ni umwungeri mwiza w'ukuri, kuko urukundo rwe ntabwo ruhinduka. Umwami Yesu aragukunda kandi umwami Yesu akwitayeho. Kristo Yesu ni ijwi ry'Imana intama ze zumva, zarangiza zigahumurizwa, umutima wazo ugatuza. Ngo intama zanjye zumva ijwi ryanjye, zarangiza zikagubwa neza. Ijwi rya Kristo Yesu ni ijambo ry'Imana. Uwumva Kristo Yesu aba yumva Imana ubwayo. Ndi inzira, ndi ukuri, ndi n'ubugingo. Niko Kristo yavuze ngo nije inzira, ukuri n'ubugingo. Yohana 14 umurongo wa 16. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. 14 umurongo wa 6. Yesu aramubwira ati, nije inzira n'ukuri n'ubugingo, ntawe ujya kwa Data ntamujyanye. Uyu mwungeri mwiza niwe utuyobora, akatugeza kuri Kristo Yesu, akatugeza ku Mana Data. Bagenzi banjye, bavandimwe, babyeyi, udafite Kristo Yesu nta bugingo, nta buzima. Ngo umwizera ntacirwaho iteka, ariko utamwizera Mungu iteka amaze kuricirwaho. Uko niko twabibonye dutangira ikiganiro cya mbere ku munsi wa mbere, tureba uburyo Kristo Yesu ari impano twahawe idasanzwe. Yesu asubiza Toma ati, nije nzira n'ukuri n'ubugingo, ntawe ujya kwa Data ntamujyanye. Haleluya. Umwami ashimwe. Bavandimwe, mureke dukurikire Yesu
nk'umwungeri mwiza. Gukurikira Kristo Yesu si ugukurikira idini, ni ugukurikira umwana w'Imana. Muri we niho hari ubugingo, umutekano n'agakiza. Zaburi ya 23 umurongo wa mbere hari ijambo rivuga ngo Uwiteka niwe mwungeri wanjye, sinzakena ikintu na kimwe icyo ari cyo cyose, kubera ko ari we mwungeri wanjye. Kristo Yesu niwe mwungeri wacu, niwe utuyobora akatujyana ku iriba ry'amazi afutse meza amara inyota, kuko ari we soko y'amazi mara inyota. Haleluya! niwe bugingo, niwe buzima, niwe gakiza, niwe mahoro, niwe ubabarira ibyaha, niwe ukura mu rupfu, niwe ukura mu mwijima, agatanga ubugingo, agatanga umucyo w'iteka ryose. Muvandimwe, soza umwaka ufite Kristo Yesu mu bugingo bwawe, mu buzima bwawe. Akubera umuyobozi, akubera umwungeri, akubera umutabazi, akubera umujyanama, akubera umushorera ukujyana akakugeza ku Mana Data. Uyu niwe mwungeri udatuka intama ze, udakubita intama ze, uziyobora neza, uzibwira amagambo meza, uzihumuriza. Abungeri bo mu isi intama barazirya, bazambura ubushobozi bwazo, barazisuzugura, ariko Kristo Yesu ntashobora gusuzugura intama ze, ahubwo azitaho akazibungabunga. Muvandimwe, nyemerera mpitemo gusoza umwaka wemera kwakira Kristo Yesu. Uyu Kristo Yesu azagukura mu mwijima, azakubohora ingoyi zikuboshye, azakwamururaho ibyo byose bikuzirika bikakujyana muri za karande. Uyu Kristo Yesu niwe wenyine, niwe wenyine ukwiriye, niwe wenyine ukwiriye. Uzakwigisha ibindi, uzakwigisha ibindi azaba akubeshya. Utazakubwira Kristo nk'umwana w'Imana ukuraho ibyaha, ukura abantu mu rupfu, akabaho ubugingo, wazaba akubeshya. Fata umwanzuro bikitwa none, fata umwanzuro bikitwa none. Muvandimwe, wegere Kristo, usange Kristo akubera umuyobozi mwiza, akubera umwungeri mwiza. Uyu wari umunsi wa kane, uyu wari umunsi wa kane twatangiye muri uku gusoza umwaka. Nkubwiye ko Kristo ari we mwungeri mwiza ukwiye kukuyobora. Uyoborwa n'inzoga, uyoborwa n'amacakubiri, uyoborwa n'inzangano, uyoborwa n'umushinya, uyoborwa n'ubusambanyi, uyoborwa n'intonganya, uyoborwa no guhoza ku nkeke uwo mubana, uyoborwa n'agasuzuguro, ahubwo uyoborwa n'umwungeri mwiza ari we Kristo Yesu. Ndakwinginze muvandimwe, kugira ngo wemere guhinduka, wemere gusoza uno mwaka uri muri Kristo Yesu. Ngaho fatanye nanjye gusenga. Data, mu izina rya Yesu turagushimiye Kristo Yesu kuri umwungeri mwiza. Turagushimiye ko twaguhawe, turagushimiye ko uri kumwe natwe, turagushimiye ko wemeye kuza ukatujya imbere muri uru rugendo. Turagushimiye ko ari wowe wemeye kuza kuduhiga ukadukura kuri aho twatataniye. Mu izina rya Yesu Kristo ukatwambika ubutware, ukatwambika ubushobozi, ukatwambika ubushobozi. Mweretse abantu bose bakurikiye iki kiganiro kuri Joel Gospel Praise TV kugira ngo bashoboze, bahe guhinduka, bahe guhinduka intama nzima, babera umwungeri mwiza. Nyemerera bakwizere, nyemerera batahemo, nyemerera ukingure imitima yabo, imitima yabo nuyikubite, imitima yabo niyinjirwamo n'ijambo ryawe, nitsindwa n'ijambo ryawe. Basoze uyu mwaka wa 2025 batari mu mwijima, bari mu mucyo, bari mu mucyo, bari mu mucyo utangwa na Kristo Yesu, umucyo utanga ubugingo, umucyo utanga ubuzima, umucyo uyobora abantu ku mwungeri mwiza ari wo Kristo Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nyemerera abantu bazizera ku bwa buno butumwa bwiza bazatangira umwaka wa 2026 bari mu mucyo,
bayobowe n'umwungeri mwiza, bafite impano nziza twagenewe ariyo Kristo Yesu, batakiri mu ntama zatataniye kure, ahubwo bari mu ntama zakuwe kure. Uwiteka nuhabwe icyubahiro, turagushimiye. Komeza ubane natwe, komeza utugirire neza. Icyubahiro n'ikibi cyawe uzabane natwe no ku munsi w'ejo, umunsi wa gatanu. Icyubahiro n'ikibi cyawe none n'iteka ryose Kristo, amen. Bavandimwe bakundwa muri Kristo Yesu, umwami Yesu arabakunda cyane kandi abitayeho. Munyemerere dusoreze hano, ariko musabe kugira ngo mu butumwa bwiza ntibukakubera imfabusa, ahubwo bujye bukuyobora, bukubera umuyobozi. Tuzasubire ku munsi w'ejo, ariko bavandimwe mugerageze mukore subscribe kugira ngo uko ubutumwa bwiza bubagezeho muhite mububona bwihuse, kandi abo bikundira babusangize n'abandi, kugira ngo ubutumwa bwa Kristo Yesu bubashe kwamamara bugere kure, dukize abantu, imitima y'abantu ikire, bave mu mwijima bajye mu buzima butangwa na Kristo Yesu, kuko ari we wenyine ukwiriye. Uzakwigisha ibindi ntakubwire Yesu ugukiza ibyaha, ntakubwire Yesu utanga ubugingo buhoraho, akakubwira Yesu utanga amafaranga, Yesu utanga imodoka n'amazu meza, ubundi wazaba kubeshye. Ibyo nibyo mu isi. Ibya Kristo Yesu nibyo ubugingo buhoraho bubonerwa mu Mana Data. Haleluya. Tuzasubire. Umwami abaho umugisha kandi ndabakunda cyane. Amen.